Are you sure? What music is this? I'm amazing. Is it a conga young in his child? Of course, Bello, you turn your pictures on with Saro. I did a good name for Gun and Army and Baganis. Bikumva mugomba kugira ukuntu mwitwara sibyo apana ngo mwahuye ngo na Patrick ngo yakuguriye irindazi ngo Jacques ngo yakuguriye bombo ngo Jacques ngo yaguhama inite nkaho ufite telefone dore ndi kubona uri kuri WhatsApp ubu wasanga bagiye kujya bakugurira amayinite ngo bakohereje ngo mega ngo bagize gute oya bikumva kandi kindi nanone mukita ku mirimo yo mu rugo uri kumva nk'abari nyine mukitwara nk'abari mukitwara nk'abana bari mu rugo ruzi Imana rusenga sibyo wabyumvise kere ndimo ndabyumva mama Aisha nawe wabyumvise nimba umwe ari gukoropa wundi akaba ari koza ibyombo nimba umwe arimo gufura ntakamufasha kwanika ujye mufashanye sibyo nizere ko mwabyumvise kandi kindi nanone nyine mukagira umwanya wo gusenga mukabwira Imana ibibazo byanyu mukayisaba imbaraga mukayisaba gukomera mukayisaba kugira ngo ibafashe muri byose nizere ko mwabyumvise sawa mujye mu mirimo rero turaza gusubira suri kuri ibiki Je ne sais pas si tu es là. Tu es là. Ndabizi.
Thank you.
Aisha mupfuye iki? Arifata ngiyakaje akanyambara imyenda. Akwambara imyenda se ubu ngubu ntago mu mwana. Ngana nyine nimba ngana nawe ariko nagagomba kumenyerera imyenda. Ngo iki? Agagomba kongera mu mutwe. Ariko ko numva ukuze nabi wa mukobwa. Eh? Ubu kwambara umwenda urumva ibyo bintu ugomba kumugaragara mu ukamugaragura hano hasi kubera umwenda yambaye. Nzagucapa nimba utangiye kujya witwara gutyo. Nzagucapa wowe. Uyu ni umukobwa mugenzi wawe murangana, mugomba no kwambarana, nta bintu birenze birimo. Dore ubushize bw'isoni gafite. Umva mwese mu nsange mu gisa.
mugire vuba kandi. Ne wanageze kamuha gasoko ngo ku myenda yawe ngo ku nkweto zawe ngo kuki eh aya nkaje nkakaje kamwe ariko ntabwo yicari mwiza pe dore muri hano muri abana babiri nta wundi mwana murwanira amasahane nta wundi mwana murwanira ibiryo nta wundi mwana murwanira ibikoma murisanga mukakora buri kimwe cyose nta muntu bagenzuye ariko mwarangiza mukaryana mwa muryana mwabuze iki muri urugo Mwese mwubahane nta mpamvu yo kumubuza ngo imyenda se ubu ngubu uramutse upfuye bayigushyingurana yose ntabwo wayisiga se agasigara yambaye ubwo mujye mupfa imyenda ngo mupfa inkweto ntabwo ubu se urabona hari ibibemba arwaye karamenyera kagakabye gabanya kumureba gutyo se wirengagije ko muri uyu muryango dusenga ntubizi ko tujya gusenga ntubizi yuko ijambo ry'imana ritubwira ngo dukundane ntabwo keriya wankunda wagiye ukunda undi mwana keri ubu ngubu turamutse wenda tudahari ukarwara ntabwo ari we wakujyana kwa muganga ntabwo ari we wafata telefone akaduhamagara ngo umwana yarembye ese uramufata nabi ukamubwira nabi ukamutonganya ukarwana nawe urabona amaherezo ari ayawe urumva ibintu ukora ari byo urumva bishimisha imana nari maze igihe nyine nanjye mufite umutima mubi mbese urumva umutima mubi wamufite urangiye basi narangiye noneho rero nimbangiye ndashaka yo kumusaba imbabazi wumvise kandi nkabona mwishimye mukundanye uri kumva nta bindi bibazo mufitanye nta jaruzi utakimureba gutyo nk'uko ndeba wari uri kumureba si byo kandi mbone mwahindutse mwabaye ngaho musaba imbabazi reka mbahe umwanya musaba imbabazi Kevin, ntabwo uzongera kumva nyereka make nakoreraga byose bambabariye ariko rero nyereka wa muzi nzamukwereka kubabona biba bihenze Keri wagiye murenge wawe iwabo se arahageze ariko ntasumbu ye keri yawe keri ubu tujya kuba inshu uzanjye no kureba wa muntu ntabyo wikora uri gushyashyana cyane uje gukoramo neza wabije keri wanyigishije na bya bindi bari kutanga sibyo wabaye inshuti se urabanza unyere kuko byinanye gusa urabanza unyere wari muri nyine keri wanyigishije shiramo reka gutinye iyi neza rekenye Je ne sais pas si tu es un homme. Je ne sais pas si tu es un homme. Je ne sais pas si tu es un homme.
ukubita gutya uzana gutya hano ukubita gutya uzana gutya uzana gutya katumanura umanura tore dinamike ubigenza gutya aya ndashaka bya bindi nawe ari kugira aya se nawe murakabye uraje reka mbikore ukunde bwe oya reka mwereke ubundi ibintu bizima tubyire ibyo nibyo nibyahantu ntazi ariko ndabona abana babasha kubyina iwacu twari tubyine gute ndabona abana babasha kubyira kabisa ahubwo tuzajya dufatanya icyo gihe mu rugo bari benze ikigage ni murumuna wacu yabatijwe yabatijwe yego narabyinye barabangisha uno mwana agikigaye ngandumere kuko nuko abyina nuko abyina yemwe ukuntu nabyinaga mwe ukuntu nabyina nabakwitira butuntu nkabakwitira utuntu nkakubita utuntu ukahita nabibonye narimbi me aho usabishobora Tuno. Ubundi kubita uzana bwo cyane. Kandi tukubita. Ndabimenye. Uba, uzabimenya ariko. Nzabimenya. Nzabimenya. Nani ari kubata? Nawe ni muri n'uzo bene. Nzura bizo. Ushobora. Je ne sais pas si tu es un peu plus de temps. Je ne sais pas si tu es un peu plus de temps.